Mwaramutse mwese aho muherereye ku isi. Uyu ni umunsi mwiza Imana yaturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Muriyegerejwe mu ijambo ry'umunsi kuri Minembwe TV. Uyu ni Muhirwa Jonathan muri kumwe. Reka dusome ibyanditswe byera. Abakorinto ba mbere 15:33. Bibiliya yatubwira ngo ntimuyobe bene data, kwifatanya n'ababi byonona ingeso nziza. Bibiliya y'Icyongereza izivuga ngo don't be deceived, evil companies corrupt good morals, cyangwa se good habits. Iri ni ryo jambo turi buganire muri iki gitondo. Muriyegerejwe kandi aho muherereye ku isi mwese. Reka mbibutse ko atari umuntu uwo ari we wese uri mu buzima bwawe washizwe n'Imana, kuko Satani yakeneye kwangiza ubuzima bwawe akoresha abantu. Bivuze ko yohereza umuntu ufite gahunda yo kwangiza icyerekezo cy'ubuzima bwawe. Ariko biratangaje kuko mu isi uyu munsi tubwira abantu kwemera cyangwa se kwakira abantu uko bari, ariko siko Bibiliya itubwira. Nk'aha twasomye mu Bakorinto ba mbere 15:33, Bibiliya iravuga ngo ntimuyobe bene data, umuntu w'ingeso mbi azayangiza uw'inziza. Ntekereza ko nitugera mu ijuru tuzatangara cyane, kuko Imana izatuzanira ibyo yarangije kutubwira byose mu byanditswe. Ukuntu yatubwiye ko abantu babi bangiza ingeso nziza, bityo rero tukaba tugomba kwiga guhitamo inshuti zizima. Gukunda umuntu nico Bibiliya idutegeka, ariko kumuzana mu buzima bwacu ni amahitamo yacu. Dushobora gukunda tukanubaha uwo ari we wese, tukanamuha n'agaciro akwiriye mu buzima, ariko tutamugize inshuti yacu, kuko tutaba tuzi ubutumwa atuzaniye. Ibuka ko iyo Imana ikeneye kukugeza ku byo yaguteganyirije, ihuza n'abantu b'ingenzi mu buzima bwawe. Na Satani yakeneye kwangiza icyo cyerekezo cy'Imana, nanone nawe yohereza abandi bantu bafite iyo magnet iri destructive mu buzima bwawe kugira ngo ubwawe bwangirike. Ni byiza ko tumenya uko duhitamo inshuti nziza. Ibyo ukeneye kubisobanukirwa neza, wabaza Samson ibya Delila, ukabaza David ibya Bertisheba, ukabaza na Yosefu iby'umugore wa Potifari. Ubuzima bwabo bwarangiritse, cyangwa se bwanatinze kwakira ibyo Imana yari yarabageneye. Muri iki gitondo kuri Minembwe TV turasabira buri wese udukurikirana amaso yo guhweza, Umwuka Wera kumushoboza, ukamubundikira ugakorera muri we ndetse no hanze ye, kugira ngo abashe guhitamwo inshuti yifuza, kandi Imana ibashe kumuhuza n'inshuti z'ejo hazaza hiwe, kugira ngo abashe kugera ku byo Imana yamuteganyirije byose. Uwo mwari kumwe ni Muhirwa Jonathan mu ijambo ry'umunsi kuri Minembwe TV. Mushobora kwiyandikisha mugasharinga kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu bose. Imana ikomeze bashoboze, Imana ikomeze bane namwe ibihe byose. Amen.